Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 2022. Uyu munsi turahimbaza Bikira Mariya aturwa Imana. Abakunzi ba Bikira Mariya mwese mugire umunsi mwiza kandi namwe Nyagasani akomeze kubiyereka. Uyu mubyeyi akomeze natwe kudutura Imana. Kuko yayeguriye ubuzima bwe bwose natwe abidufashemo. Turi mu ntangiriro kandi z'icyumweru, ndifuriza buri wese umunsi mwiza, icyumweru cyiza. Nyagasani akomeze intambwe zawe nizizadandabirane. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana intumwa, umutwa 14 umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu n'umurongo wa 4b kugeza kwa 5. Nuko mbona ntama wari uhagaze ku musozi wa Siyoni ari kumwe n'abantu 144,000 bafite izina rye ndetse n'izina rya se ryanditswe ku gahanga kabo. Aya magambo yatumye ngira ibyishimo by'uko ukunda Imana azwi nayo. Ukunda Imana afite ikimenyetso cyihariye cy'ubutore. Iyo umuntu abatijwe muri Kiliziya Gatolika bamuha izina. Usibye ubu ngubu hari iterambere aho abana bavuka bafite amazina, ariko no mu muryango w'Imana iyo umwana avutse ahabwa izina. Iryo zina rero rikajyana n'ubutumwa Kiliziya imusaba. Ariko kibabaje nuko abantu batazi n'abatagatifu babo, batazi icyo bakoze, yewe batanabahimbaza. Ugasanga abantu barahimbaza anniversary bavukiye, umunsi bavukiyeho, ugasanga abantu baribuka umunsi bahereweho impamyabushobozi, ariko ntibibuke umunsi babatirijweho cyangwa se ngo bazirikane batisimu bahawe yatugize abana b'Imana, ikaduha ikimenyetso kidasibangana cy'uko twabatijwe. Yohana rero agakomeza ati, numva ijwi riturutse mu ijuru rimeze nk'urusumo rw'amazi nyamwinshi y'inyanja cyangwa nk'umuhindagano ukaze w'inkuba. Iryo jwi numvise kandi ryari rimeze nk'indirimbo y'abacuranzi bakoze ku mirya y'inanga zabo. Baririmbaga indirimbo nshya, bari imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya bya binyamuzima 4 y'abakambwe, kandi nta wundi washoboraga kwiga iyo ndirimbo uretse abantu 144 barokotse. Ntibigeze banduzwa n'abagore, koko rero ni amasugi. Umwiza wahebuje, umwiza udafite inenge. Yohani ati ntiyandujwe n'abagore, ni isugi. Bavandimwe, muri iki gihe turimo aho kuba isugi byabaye ikibazo, aho kuba igisubizo. Yohani aratanga iki kigereranyo kigaragaza ko kuba isugi ari ibintu byiza. Ubu busugi akaba atari ubw'umubiri gusa, ari n'ubw'umutima. Gukunda Imana ni ukuba mwiza imbere n'inyuma. Gukunda Imana ni ukwirinda ibikwanduza. Abazabona Imana rero ni abataranduriye muri iyi si, dore ko hari byinshi bitwanduza bikadutandukanya n'uwadukunze mbere ari we Nyagasani. Dusaba Imana rero ubwo bwiza bw'inyuma n'ubw'imbere, kugira ngo tugende tuzi ko dufite ikimenyetso cy'Imana kuri twe, twirinde kwandavura, twirinde kwandura, twirinde kwanduza n'abandi. Ntugacumure kandi ntukagire n'undi ubera impamvu yo gucumura. Ntibigezwe banduzwa n'abagore, kuko rero ni amasugi, nibo bazaherekeza ntama aho bagiye hose. Barokotse mu bantu nk'umuganura ugenewe Imana na ntama. Bagenewe Imana na ntama. Bavandimwe, buri wese areba ubuzima bwe. Ese ubuzima bwawe usanga bubereye Imana? Usanga bwizihiye Imana? Usanga bunezeza Imana? Usanga Imana ikimenyetso yagushyizeho kitarasibangamye?
hari igihe ugenda mu muhanda utwaye nk'imodoka ukabona hari ibyapa byasibangamye bitakigize icyo bimariye abagenzi. Niyo mpamvu hariho abashinzwe izo serivisi bagenda babisibura kugira ngo byongere bigaragare neza. Hari n'abakristo bahagaze ku izina gusa ariko batakigize igisobanuro cy'ubuzima bwabo kitagifite agaciro. Ibimenyetso byabo byarasibanganye, baheruka babatizwa, hari abaheruka mu kiliziya kera cyane, hari abaherukayo basezerana mu kiliziya, hari abaherukayo se umwana wabo yabatijwe cyangwa yahawe andi masakramentu, hari abaza mu kiliziya gusa ku munsi wo gushyingura. Birababaje. Gukunda Imana ntabwo ari ukuyitaza, bigira ibimenyetso, bigira ibyo wigomwa, bigira ukubaho. Ngaho rero tangira wisubireho, maze muri iki gihe urebe koko uko utunganya ubuzima bwawe, kandi umenye ko hari umunsi uzabazwa raporo y'uko wabayeho. Kubaho tugomba kubifata nk'ikintu gikomeye, ko ibyo dukora uyu munsi hari igihe tuzabisobanura. Ese none wa munsi wazatubera umunsi w'urubanza tugatsindwa kuko tutigeze tumenya ko uzabaho, cyangwa se kuko twabisuzuguye tukabica amazi nk'uko abubu babivuga. Turazirikana rero Zaburi ya 24. Naho ivanjiri turayisanga kwa Luka umutwe wa 21 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Nuko Yesu yubura amaso abona abakungu bashyiraga imfashanyo zabo mu bubiko bw'amaturo. Abona n'umupfakazi w'umukene ashyiramo uduceri 2. Mu minsi yashize nagize yubire y'imyaka 25 maze niyeguriye Imana. Hari abantu benshi bampaye impano, ariko nyuma y'icyumweru maze gukora yubire naje kubona ubutumwa bw'abapfakazi ndetse n'abadivorse, barambwira bati natwe tuzaza kukwizihiriza yubire. Numvaga hazaza abantu 2-3, maze ngiye kubona mbona bakodesheje minibus baraza n'amaturo n'indirimbo bahimbye n'imivugo. Si ukundirimbira baranetesha, banyicaza, harimo ababyeyi bakuru banyicaza ku bibero byabo, maze barandirimbira bamvugira imivugo myiza ntazibagirwa, ku buryo uwo munsi nagize amarira menshi y'ibyishimo. Hari abantu bagutungura, abantu b'abakene badafite byinshi ariko bafite urukundo rwinshi. Burya ntihatanga amikoro, hatanga umutima. Nutegereza gukira cyane kugira ngo utange, uzapfa utagize icyo utanga. Nutegereza kandi gutanga ibyasagutse, uzapfa udatanze. Bavandimwe, Yesu yashimye iri turo ry'umupfakazi kuko ntabwo atanze ku byasagutse, ntabwo atanze kuri bya bindi bibitse muri konte ze, oya, atanze ku byagombaga kumutunga. Muri iki gihe tujya tubona abakristo bamwe bigomba ku byagombaga kubatunga, bagatunga kiliziya, bagafasha mu iyogezabutumwa muri ibi bihe bya diveni tugiye gutangira, bakishyira hamwe. Reka tumenye ko ingoma y'Imana iharanirwa. Nawe gira icyo wigomwa. Hari byinshi bikenewe kugira ngo ivanjiri igere ku isi yose, kandi ubigizemo uruhare. Hari umunsi wazagira wijwe akubwira ati dore iriya shaperi yubatswe na ka gaceri watanze, na ka kandi wigomwe. Ushobora kwigomwa shokora wenda wowe ntibikubere ikibazo. Hari abantu baburara, hari abantu barya rimwe ku munsi, hari abatazi ko binabaho. Aho ntuye mu cyaro ikansi bibaho. Hari abana bavuka muri maternité
badafite icyo kwambara mu gihe wowe ivarizi y'umwana wawe yarangije kuba expired kuko yakuze ariko ukabukiyibitse nyamara ushobora kubitanga bikagira icyo bimara. Hari abantu bagura imyenda buri kwezi tingiyi ntago ikigezweho iyingiyi ntago kijyanye n'ibihe ukayibika ukaba ufite akabaho utagifungura nyamuneka uhereza iyo myenda. Hari abantu bayambara bakishima bakazajya bakuvugira amasengesho bakakohereza imigisha kandi warabahaye ibyo ngibyo ko bitakigukwira ariko bikiri bizima. Hari umuntu ushobora kugaburira umunsi umwe icyumweru cyangwa se ukamuha ifi akiga kurobaha ifi ye ubuzima bwe bwose akazabumara gusabira. Rero Yesu yabwiye abantu bari bamuri iruhande ati ndababwira ukuri uriya mupfakazi w'umukene yarushije abandi gutura koko bariya bose bashyizemo amaturo avuye mu by'ikirenga naho yashyizemo ibyari bimutunze byose mu bukene bwe. Nawe nuha Imana ujye uyiha ibyo ukunda ujye uyiha ibyo wari utegerejeho amaramuko ujye uyiha ibyiza ntukavangure ngo ujye kureba bya bintu utagikeneye ahubwo ujye ureba ibigifite agaciro kandi agaciro k'ibyo utanga kangana n'agaciro k'umugisha uhabwa. Muvandimwe umugisha w'Imana warawuhawe nawe ishimire kuwusangiza abandi. Burya icyaha gikomeye ushobora gukora ni ukwikunda wenyine ukishima wenyine ukabaho wenyine ubuzima budasangiwe ntago busagamba. Ngaho rero ahuri hari abantu bakeneye ibyishimo ushaka kuba bakeneye n'ijambo ryawe ryiza bashaka kuba bakeneye indoro yawe nziza bashaka kuba bakeneye kubasura ariko ntuzatange ibyasagutse ntuzatange. Hari n'abantu bajya gutanga bagatanga ibintu badakunda imyenda badakunda cyangwa se bagatanga ibyatangiye gucika. Oya, tanga ibifite agaciro kandi umenye ko utabihaye umuntu ubihaye Yesu. Nyagasani akube hafi akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Aleluya, aleluya, aleluya.
Alleluia, Alleluia, Alleluia.